Urabona ko bameze nk'abategetsi. Ukuntu duhemba nk'abami, tugahemba ibiryo. Sha, wahembye ibiryo Merisi we. Umuntu akabyibuha. Ukuntu kingana. Umushumba rwose. Reba, reba. Isonzeshe me, isonzeshe. Maze Nako. iminsi 40 ntarya ntanywa. Dore itama ry'umugisha. Abantu ntabwo bajya babona ko n'ikoti yarihinduye. Ahubwo beri kandi bazavuga ngo ntuhemba ja. Nicyo kibazo. Urasubiza ibimenyetso, nzajya nza ameze gutya, ntabwo ari ukubasha. Ubu ndi kugaragaza icyangwe cyonyine, niyo balance, ariko nizo bahemba gusa, arizo bambaye bose. Oya, buriya ku isoko ziba. Dore New Balance, dore New Balance iyo. Iyo nta marike. Iki ni ikiragi. Soma hano, soma hano. Bazitanga muri kompasi. Ngo baki? Bareshiti. Ngo bareshite. Burya si muri Gen-Z gusa, ahantu hose barasesa. Ha, nawe ugira ikintu uvugaho, bano basore ubaziho iki? Ya, tera comment, kanda like, share na subscribe, ubundi twikomereze. Ha, urabona ko ibintu biryoshye. So goodbye, kamba nigendeye.